Muraho neza nshuti zanjye, nizere ko mumeze neza, mwebwe mudukurikirana muherereye ahantu hagiye hatandukanye. Abadukurikirana bari mu Rwanda, abari Canada, Australia, Russia ndetse no mu bindi bihugu byose biri kuri iyi si. Duherukana mbabwira imyitwarire n'imico biranga abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa O. Uyu munsi rero noneho ngiye kubabwira imyitwarire n'imico by'abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa AB. Igitangaje ni uko mu bantu batuye iyi si bafite ubwoko bw'amaraso bwa AB nanjye ndimo. Abantu bafite ubwoko bw'amaraso yo mu bwoko bwa AB bazi gukurikira inzozi zabo, bazi gukurikiza amategeko, baratuje cyane, gusa bazi no kuganira, bagira amarangamutima cyane, ntibakunda ko hari umuntu umenya ubuzima bwabo bwite, birinda kugirana ibibazo n'abantu, bagira ubumuntu n'impuhwe kurusha abandi bafite ubundi bwoko bw'amaraso. Bakunze kwizera imbaraga z'imyuka cyane, aha ngaha baratubeshyeye, ariko byanashoboka ko hari abizera imbaraga z'imyuka, ya bijya bibaho cyane, ariko muri abo njye ntabwo ndimo. Bakunda kugira ibintu byinshi bibashimisha birimo umuziki, filime n'ibindi. Bakunda kunga bagenzi babo mu gihe bagiranye ibibazo. Bagira ishyaka n'umurava. Bakunda gukora ubushakashatsi. Bakunda gusoma ibitabo, baratekereza cyane ku byo bagiye gukora. Baritanga cyane mu kazi, bakunze kuba indakemwa mu rukundo. Bakunze kuba indahemuka ku bo bashakanye. Ibindi biranga abantu bafite ubwoko bw'amaraso ya AB ni uko bagira inzika cyane, barakazwa n'ubusa, biragoye ko bapfa kumenya kamere yabo kuko rimwe bajya kumera nka A, ikindi gihe ugasanga arasa na B. Imirimo bakunze kugaragaramo ni ukuba abanyapolitiki, abarimu, abayobozi b'ibigo, abanditsi ndetse n'abandi batandukanye. Twari turi kurebera hamwe imico ndetse n'imyitwarire by'abantu bafite ubwoko bw'amaraso bwa AB, muri abo nanjye ndimo. Rwose si ukubabeshya, byinshi muri byo ndabyujuje cyane. Ese nawe ufite ubwoko bw'amaraso bwa AB, ese usanze ari byo? Njye nsanze ari byo. Wowe bimeze gute? Unyandikire muri komenti umbwire uti ibi rwose ni iby'100% cyangwa se ibi ngibi baratubeshyera. Wakoze kubana nanjye muri iki kiganiro cy'uyu munsi. Ntugende udakoze komenti niba wishimiye iyi videwo. Ubu ni bwo bwoko bwa nyuma dusorejeho, nk'uko tubizi yuko ubwoko bw'amaraso ari ubwoko bune. Hari ubwoko bwa A, hari ubwoko bwa AB, hari ubwoko bwa O ndetse na B. Ubutaha rero nzababwira ibiribwa umuntu akwiye kurya agendeye ku bwoko bwiwe bw'amaraso. Ntuzacikwe na videwo.